tangira do a a z dutubwira ibintu bya Miss Cedric muri reyo ibigano mwagiranye bya bishingiye kuri bishingiye kubundi si foto nabonye ya mbere cyo yari risobanuye iki yari yo sport bivuga abantu bakajya ngo nukwikina ako naganiye na Cedric minota ingahera reka ndebe kuri telefone yangera buri uyu mudamu wanje niwe muhamya cyokora undi muntu w'umuhamya tumuhamagare Arno Rakitic manager wa Bapicu na Bagete nuhamya naganiye na Cedric minota 13 n'amasegonda 41 narimo kitondo rwose twaganiye kuri telefone ya Arno nyene Rakitic nibwo twaganiriye cyane twavuganye saa 2 minota 11 za mu gitondo nari mvuye mu nda y'isi nikoza gato mu rugo kugira ngo ngaruke mvugana nawe bintunguye cyane navuze nishaka kuba ndumwe mu banyamahirwe kugana na Cedric numwe mu bantu bagoye kazungu yavuze ukuri atinya itangazamakuru nawe yabiyemubwiye yambwiye ati burya na ntabwo nigeze nshaka kuvuga na itangazamakuru na n'ubusinya mvuga buryo sinkunda kuvuga ariko nageze amahirwe turaganira nibyo tujye kubwira abantu Hamis Cedric rero wamujye hari uko mvuye ku bandi abo hanyuma ariko nta kibazo bagomeshemo amafoto yiwe ahinduka gaseke uwa mbere niwe ngira ngo muvuge amasegonda buretse kemerera aba nibyo cyangwa duhere kuri uyu kubishaka muhereho cyangwa wimuri ngo wundi nakubwiye uzayishyira ejo ariko ejo ni samba za marugo wayinagana yindi kuko nzi ko nta muntu uzayimenya ya wa mukinyi nakubwiye uriya se buriya wayishyira rendi ntacyo bitwaye kubishaka okay reka nkwereke noneho aho ishaka rwose banza Hamis Cedric niwe shaka ubu ngubu Hamis Cedric rero kuri nukuhi Hamis Cedric kugera kuri segonda kakanya tuvugana aryamye kibagabaga iwe niho yubatse numwe mu bakinnyi b'abakire b'abarundi bari donke navuga muri aka karere b'abarundi b'abakire afite amazu muri Kigali atatu Cedric amaze afite amazu nk'umunani Burundi Cedric afite kila kitu twavuganye amubwira bimwe mu byo ntarinze Cedric yavuye mu Rwanda abantu babyibuka hitajya muri Chipa United yo muri Mozambique Chipa ya burimo Afrika Chibuto urakoze cyane Chipa nari nyitanyeje niyo muri Afrika Chibuto Ava Chibuto ahitajya deuxième division muri championnat Portugal. Sinzi niba abantu babyibuka. Ubona jaka kubabwira Cedric mbabwira imva n'imvano mbabwire n'impamvu uyu munsi kuki arimo aravugwa muri Lyon Sport. Ese abantu bigeze banagukotinga byibura wasiri? Bigeze badukotinga byibura? Ya ese sha. Kanyizo. Ubu mu kanya baraje batangira bari kuba amacumu. Oya kandi inkuru ya Cedric atu twayivuze ejo. Bigeze bagukotinga byibura ngo gukotinga Radio TV 10. Ah, abantu ni hatari kabisa. Nyarugenge kwa kanyizo. Ni hatari kanyizo. Ubango ndakanze mbivuge byose kwansa none ndareka nsambara tike byose ndaje mbigero Cedric naringiye kureba gatoya Cedric yavuye muri Lyon Sport bibiri sezo yakinye muri Lyon Sport sezo ya bibiri yamaze mu imyaka ine yabimbwiye naho bwiwe kuva 2011 kugera 2014 ava mu Rwanda abantu bari babyibuka ku bwa De Gaulle n'umuntu bita nabo bari bafatikanyije bamufatiranye we na Ricky Mayer kubahagarika imyaka amezi atanu muri shampiyona y'u Rwanda match ya Huje Lyon Sport na AS Kigali abantu barayibuka ku mahoro Cedric niwe wari meilleur joueur muri Lyon Sport donc yari umukinnyi mwiza muri shampiyona y'u Rwanda arahava kuva 2014 kugera 2017 ahita ajya muri Chibuto yo muri Mozambique 2017 irangiye ahita ajya muyo bita União de Madeira Muri Portugal mu cyiciro cya kabiri atsinda n'ibitego bitanu icyo gihe numara atsinda ibitego hagati ya bitanu n'abingahe gutyo 2017 avayo sezo 2017 kugera 2022 ajya muyo bita Al Ittihad niyo muri Saudi Arabia Al Ittihad una munyarwanda uri gukina mu bungu Al Ittihad ninde uri gukina rero Al Ittihad siyo ya yumu ikipe akuze ko ari byo Nibyo iyi kipe Al Ittihad ashobora kuba ariyo kwizera Olivier mu amugani wawe Nibyo wasiri donc ndaje mu ahitaje hano ba Cristiano bari ba Karim Benzema bari ni wo Cedric yari muri ikipe ubiri mu kicoro cy'akanga wasiri undebere Al Ittihad yongeye kukurebera ayivamo 2022 ajya muyo bita Olivier muyo bita Al Kaukab ku ikipe irakomeye yingi murimo muravuga Al Ittihad none kugira ngo ubyumve buryo se iyi kipe yitwa Al Ittihad niyo yakijije Cedric niyo kipe yakuyemo amafaranga menshi
Cedric yahembagaga ibihumbi 75 ku kwezi. Ari uzwi ikipe iyi kipe turimo turavuga yageze mu kicuro cyane. Ari tawuni yaramunuzi yarazamutse. Yarazamutse biri mu kicuro cyane. Ari tawuni. Cedric yari kapiteni yayivuyemo ari kapiteni ahitajya mu yo bita Ali Kadisia. Ndebere ikipe bita ngo ni Ali Kadisia ibe iri mu kicuro cy'akabiri ubu ngubu. Ariyo ko ba Cristiano Ronaldo bari. Yego. Iyi kipe rero Cedric yari kapiteni wayo. Ayivuyemo sezo ya 2022 na 2023 ayitsindiye ibitego bitanu akina gute rero akinishwa 18 Cedric ntago akinaga ku Rwanda murabizi ko ubundi ari umuwinga eh ni umuwinga ariko yakinishwaga muri Mediane murabizi ko nubundi na Cedric no ari no muri Rayo hari giye akinaga ku 10 hari gifoda gakino Rwanda rumwe Jamal Mwiseneza urundi Rwanda bashaka donc bashaka kubashyira bose mu kibuga donc ni Polivara. Cedric haza umutoza mushya muri ikipe yingiri mu deuxième division nabonye iri ku mwanya wa gatandatu muri championnat deuxième division iri muri ku mwanya wa gatandatu muri deuxième division hariya kwa ba Cristiano. Cedric umutoza uhaje ashkwana na Hamisi Cedric ntibumvikana urumva umwe ari kapiteni undi ari umutoza batumvikanye ibi nibyo yanyibwiriye nyiri bwite batumvikanye umuyobozi ubuyobozi abayobozi baravuga ngo nako umutoza aravuga ngo murahitamo ngewe cyangwa muhitemo Cedric umwe agomba kugenda ubuyobozi buravuga bati rero kugira ngo duhe umutoza kandi tubona arimo kudufasha twe turarekura umukinnyi. Cedric arabwira ngo nari nsigaranye kontra y'umwaka umwe wanya uyu mwaka nari nsigaranye mu memba amafaranga menshi yanze kumbwira umubare ariko yari yambwiye iyo ngiye ari tawuni ariko ntiyambwira umubare ariko Cedric twageze ahantu tuganira arambwira ngo ndaza kubigeraho mfite ubushobozi bwo guhemba abakinnyi ba Rayon Sports kose uko bangana kuri salaire yanjye imwe y'ukwezi kumwe uyu muhungu afite amafaranga Rayon Sports ihembwa payroll ya Rayon ni 45 by'idolari nabimubwiye arambwira ngo ngiye nahemba abakinnyi ba Rayon Sports buri kwezi ngiye nazajya mpemba abakinnyi ba Rayon Sports no muntu w'amagambo make nta nubwo yiyemera nta bivuga yiyemera ariko hari ibyo twaganiraga kugira ngo agere kuri iyo tanga agere kuri urwo rwego umuhamya nabivuza abantu babaze Arnaud niwe muhamya abandi nabo mu rugo babyumvaga hanyuma Cedric Hamisi baramubwira ngo tujye kujya tuguhemba nta kibazo kugira ngo utazaturega bikagenda nyine bikaba bya bibazo. Cedric baramubwira bati wowe genda tuzajya tuguhemba aho ushaka hose ushaka ikipe wajyamo n'uyishaka ubwo icyo gihe tuzamenya ngo tuzahagarika umushahara wawe ariko mu gihe ukidufitiye amasezerano tuzajya tuguhemba buri kwezi. Cedric ariko gufata gahunda yo guhita aza mu Rwanda yaje mu Rwanda mu kwezi mu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda nibwo Cedric yaje mu Rwanda nibwo yaravuyeyo donc mu ntangiriro z'ukwezi match abarundi ni muri cyagiye hari muri qualification Etienne aramuhamagara muri equipe nationale akigera hano mu Rwanda ababyibuka Rayon Sports tujyana nayo muri Libya abarundi niyo munsi bakinaga na Cameroon donc turi mu nzira tujya muri Libya niyo munsi Cameroon yakinnye n'abarundi saa 3 z'ijoro Cedric yarakinnye match yabaye mu kwezi kwa cyenda ntago nibuka itariki kuko Rayon Sports nibwo twajyanye na Rayon muri Libya abyibuka Majariwa na Manu babasanze muri Libya aha kuko nyine baje kwa gatatu match yari kwa gatanu yego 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 so mu magambo make Cedric kuva mu kwezi kwa cyenda nibwo dafite ekipi kuva mu kwezi kwa cyenda nibwo ni donc nibwo atarimo gukina ari hano mu Rwanda nyuma yo guhamagarwa muri ekipe nationale siye ni ntiyongeye kumuhamagara ejo bundi etse naramubwiye ngo sinakongera kuguhamagara kubera ko udafite club ugomba gushaka ekipi nguhamagara udafite club byateza umwuka utari mwiza muri group that's why ugomba kubanza gushaka ekipi. Cedric rero yari afite amaofre y'amakipe atandukanye hano muri Afrika na singida ngo bari bamuvugishije ariko ibyo siwe wabimbwiye ibyo ngibyo namenye mu singida menyamo ayi wabo mu rugo i Burundi vitalo ya mbere namenye mu ayo muri Mozambique ningi kibuto yari irimo kumuhamagara Cedric rero sinzi niba navuga ari kubera ko ari amafaranga afite nta kintu na kimwe akeneye asa nk'umuntu wabihaze ari hano Rayon Sports Cedric tuvugana mu gitondo urumva ejo nari namenya amakuru nyakunyabwiye n'umwe mu bantu bo muri Rayon arambwira ngo Rayon Sports imubwirana n'umuntu bita Cedric nshaka kumenya ukuri kugera kuri iri segonda ukuri abanyarwanda bamenye 100% Cedric yagombaga kumitinga n'umuyobozi wa Rayon Sports ku munsi w'ejo
kugica munsi cyo ku munsi wejo. Eh. Prezida Rayon Sport ntiyaboneka ari yibereye mu bukwe bwa Kefe. Eh. Kugera nonaha Cedric ntarabonana n'ubuyobozi bwa Rayon. Ndabisubiramo byumvikane. Up to now Cedric ntarabonana n'ubuyobozi bwa Rayon. Iyi safta ni minota 26 turi. Ibi mbahaye n'ukuri. Mm. Ariko ejo, ejo si kwa gatandatu? Yego. Après midi ntabwo ndi buvuga ahantu hariho. Cedric azaba ari kumwe na Prezida Rayon Sport. Nabandi bayobozi. Niyo gahundi hari. Ejo ni appointment bahanye. N'uyu munsi ntibiri bushoboke. Cedric rero tuganira yambwiye iki? Cedric yambwiye ngo urumva namubajije utuntu twinshi namaze ase kuza bite arambwira ngo nge nkunda Rayon Sport. Mm. Aranamwira ngo nge ndunje yavuga nta n'igiswahili yavuze. Mm. Nge wanagaga makantu kagaswahili. Mm. Kugira ngo ndebe ko namukurura byibora numve avuga iki yavugaga icyo bita ikirundi. Twavuganiye kuri kore ya telefone y'umuntu bita Arnaud Rakitic. Si telefone ya Cedric. Mm. Cedric afite SIM card ya Cameroon. Afite SIM card y'indundi. Mm. Afite SIM card yo muri Saudi Arabia. Afite SIM card yo muri Cameroon. Niyo SIM card akoresha. Nambaye ndayifite nayo yo muri Cameroon. Mm. Ariko kugira ngo tuvugane neza twavugane kuri telefone ya Arnaud Rakitic. Mm. Bari kumwe mu nzu. Cedric ndamubaza nti ko numva ibintu bya Rayon kandi nzi neza ko Rayon Sport gushaka wagaruka. Aramwe ati ngiye nagaruka. Ariko nagaruka nje gufasha Rayon. Condition Rayon Sport igira abayobozi batari serie nayibayemo imyaka ine ni nabwo ahise abimbwira se na urumva se nabyibyebukaga ariko mbibonye kuri Wikipedia. Mm. Nayibayemo 4 ariko nta na rimwe nigezemo nifite abayobozi bari serie. Arunahita amubwira ngo sikwizi ko na kiongozi mwenye iko na umuntu ufite gahunda cyane. Mm. Cedric aramwe ngo ibingibi Rakitic ari haravuga ni ukuri. Mm. Ndamaye n'umuyobozi Rayon Sport ifite uyu munsi atandukanye cyane n'abo Rayon Sport yari ifite. Mm. Amuntu akoresheje namubwiye ngo Cedric abayobozi b'abantu uzi ba Rayon ndabatotora mu mazina si ngombwa ko mbavuga. Mm. Leta niyo yababwiye ngo mujye ku ruhande. Leta ifata undi muntu iramuzana imutereka muri Rayon. Mm. Ndanambwira nti umuntu yigeze ku musirikare nari mubwiye rwose. Mm. Urumva nagiraga yashakaga makuru amwe namwe nange mukura mayane. Mm. Cedric arambwira ngo nje ninza muri Rayon. Nzaza nje kubera ko nkunda abafana bari nkunda Rayon nje ndu muri Rayon. Mm. Nta amafaranga nkeneye ya Rayon. Cyokora transport yo bazajya bayima. Niyo ntazi bazavugana. Mm. Na Rayon. Yo sinyize. Yambwe transport. Akiniro kiritema kinini. Nje ndashaka gukina Rayon Sport retour. Bame transport gusa retour yonyine ati niba zajya banabura n'amafaranga niba ararimo kubraga. Mm. Minta kuwa na waripa nge nzajya mbishyurira abakinnyi. Mm. Cedric rero nyuma yuko ejo tubigarutseho abantu bagaruye hiriya foto y'urebe icyo impamvu nayiteretseho kugira ngo abantu bayibone ifite meaning ifoto ni Cedric wayipostinze kuri Snapchat. Nicyo kibazo nari ngiye no kukubaza. Yego. Nikoraza ni foto ya Cedric yambaye jezi y'ikipe ya Rayon Sport ya foto watangiriyeho nubundi. Mm. Yayindi twibazaga ikibuga icyaricyo hanyuma yitukuraho. Mm. Iyi titre kugira ngo abantu babone icyo yatanga cy'amahini. Icyo cyo kumwashyizeho ngo kumeza ni cyahe noneho biganire. Ikihe? Cy'amahini. Ashaka iganiro. Uzakora ibara. Uraho titre none abantu bahite babibona. Uraho titre. Nyirango era ku mutwe. Wahereye ku mutwe, yarereye ku mutwe handitse wundi. Cedric 17 ngiriya iriya yabiteretseho kuko yarataravugana n'abayobozi ba Rayon ariko ba Rayon donc ariko bamwifuza aravuganye n'umwe mu bantu simangwa ku mention ingo muri Rayon Sport. Mm. Yayipostinze ninjoro anarudia ni Arnaud wabipostinze ibi nabikuye kuri stati ya Arnaud Rakitic. Mm. Yego some byo Cedric yanditse ngo iki yari ati soon. Mm-hmm. Mwumve neza. Mm-hmm. Ati soon ashyira hagatima k'umweru n'ak'ubururu. Mm. Ati back to my real team ikinyarwanda cyiza ni nawe witerekereye iyi foto kundimi nke nzi ibingibi nashobora kubishyira mu kinyarwanda. Mm. Ati vuba ndagaruka mu ikipe yanjye ya nyayo azabona ubutumwa wasiri ndongera mbivuge neza ati vuba. Mm. Ndagaruka mu ikipe yanjye ya nyayo. Mm.
yongera kuri bene wa babiri ubwo nabakinyi bene narayibonye batatu b'abarundi Majariwa Cedric mvuye kuri bari hejuru y'imyaka 30 bene narayibonye abakinyi bagomba kuba wakongera ngenda himana w'umunyarwanda na ruvumbu bayiza bifite abakinyi abakongo.